Dutangiye urugi rufunguka. Aha hantu hasa n'aho ari kwa muganga. Uwarukinguye ni umugabo uri mu kigero cy'imyaka 38. Yegereye imbere gato mpabona umurwayi wari uryamye, amaso ye yerekeye mu idirishya. Muganga ati: "Wikujijisha sha, nakubonye uri maso." Umurwayi ati: "Winkangura, ndi kurota." Umurwayi yahise ahindukira, yari afite intege nke ariko ntibyamubuzaga kwihagararaho. Yarebye muganga aramubwira: "Muga, uje kuntera indi miti?" Muganga: "Oya, ntuzi ko namaze kuyigutera? Ahubwo nari nje kukureba ngo tube twiganirira irungu ritakwica." Umurwayi: "Ahaha, ubwo ni uburyo bwo kugira ngo unyake bombo." Yabivuze aseka, arwana no kweguka ngo yicare. Muganga yegereye imbere aramwegura, amera nk'umwiyegamije. Ati: "Bombo uyu munsi zo urazigura, sinakuganiriza utari bugure." Muganga yakundaga gutebya, ndetse n'umurwayi ntiyari yoroshye rwose. Muganga yamubajije yitonze ati: "Ese nkubaze?" Umurwayi ati: "Nta kibazo, ariko ikibazo kiragendana n'igihembo." Muganga yarasetse aramubaza ati: "Ni kenshi nifuje kumenya ibi, ariko rwose muranibaza impamvu mfite n'amatsiko yo kumenya umukobwa wamuhinduye, umukobwa wahinduye amateka ye, umukobwa watumye areka ibiyobyabwenge, umukobwa wamusajije kuriya, ese wambwira?" Umurwayi ati: "Icyo kibazo ni kinini rwose, uraza kuzana fuso noneho ya yawurute." Bakomeje baseka, ariko umurwayi nubwo yari afite intege nke yatangiye gusubiza ibibazo byose muganga yari amubajije. Ariko yabanje gusaba muganga gufata amashusho y'ibyo agiye kuvuga byose. Nibwo yateruye aramubwira ati: "Inkuru yacu yatangiriye ku ishuri, nkubona nk'umuntu utandukanye n'abandi ariko we atanyikoza. Yaranyangaga pe, gusa si we wenyine, muri classe ntabwo nari nkunzwe na gato. Nangwaga n'abanyeshuri bagenzi banjye, banziza imyambarire yanjye, bavuga ko ntazi ibigezweho. Nagiraga intebe yanjye njyenyine, uwageragezaga kunyegera ngo tuganire nawe baramusekaga bamubwira ngo nawe agiye kumera nkanjye. Nakundaga Serge ariko sinifuzaga kumukunda. Kenshi narwanye no kumwikuramo ariko biranga. Serge, umuhungu wari mwiza inyuma ariko imbere ari inyamaswa, umuhungu wabaswe n'ibiyobyabwenge by'ubwoko bwose. Nibazaga impamvu mukunda simbibonere igisubizo, cyane ko yari afite n'umukunzi. Yagiraga inshuti basangiraga amayoga, amatabi n'ibindi, gusa ibyo ntibyambuzaga kumukunda, ku buryo natekereje ko narozwe. Umunsi umwe Serge n'inshuti ze bagiye mu kabari kunywa inzoga, barasinda cyane. Bigera mu masaha ya saa 6 z'ijoro basohoka mu kabari barimo gutaha. Gusa Serge we yari yasinze cyane, asohokana n'umukunzi we Yvette, dore ko we yari ameze nk'aho ari muzima. Mu gihe Serge we yari yasinze bikabije atabasha kugenda, basohotse mu kabari amurandase. Yvette yitegereje Serge mu maso abona yasinze cyane atamubona, buhoro buhoro aramurekura agwa mu cyobo cyari hafi aho y'umuhanda arikomereza. Serge muri ayo masaha akuze y'ijoro abura uko yikura mu cyobo. Nanjye nari hafi aho ndimo naha mvuye gusenga, ndimo ngenda numva umuntu atakira mu cyobo cyari hafi aho y'umuhanda. Narikanze ntekereza ko kaba ari agatego, nkomeza inzira naha, ngeze imbere umutima uranga, ukomeza kumpatira gusubira inyuma. Umutimanama wandushije imbaraga, nsubira inyuma n'ubwoba bwinshi. Ndungurutse mu cyobo mbona ni Serge, umuhungu nkunda, arimo kurwana no kuva mu cyobo. Namuhereje akaboko ngira ngo mufashe kuva mu cyobo, andusha imbaraga nanjye ngwa mu cyobo. Ndwana no kugira ngo mvemo mu buryo bugoye mvamo, ngerageza gukurura Serge birakunda muvanamo. Nubwo byari bigoye naramufashije mujyana mu rugo, nsobanurira papa uko byagenze, ansaba ko namujyana mu cyumba cy'abashyitsi akaruhuka. Naramujyanye araryama, buracya abyutse yisanga mu rugo rw'umukobwa yanga kurusha abandi bose. Nanjye nabyutse mutegurira breakfast, abyuka n'amasoni menshi ati: "Aha nahageze nte?" Nanjye n'akamwenyu nti: "Ntabyo nzi, ahubwo byuka ujye muri douche ufate breakfast, amasaha arimo kudusiga tujye ku ishuri." Serge n'amasoni menshi yubika umutwe ajya koga, afata breakfast yateguriwe. Nanjye kuko nabonaga amasaha yadufashe, nagiye kureba papa mu cyumba musaba ko yadutiza imodoka, amuha urufunguzo rw'imodoka, tujya mu modoka mucisha mu rugo iwabo, afata ibikoresho dukomeza urugendo tujya ku ishuri ntawe uvugisha undi pe! Twakomeje urugendo, tugiye kugera hafi y'ishuri ngiye kumva numva Serge arambwiye ati: "Umva muko, hagarara mve mu modoka yawe, sinshaka ko hagira umunyeshuri ubona ko nazanywe nawe." Nanjye ndamwumva pe, ndahagarara avamo agenda n'amaguru nanjye ndikomereza. Nageze ku ishuri ndiga bisanzwe. Dusoje amasomo mu gihe cyo gutaha nahuye na bacuti ba Serge bambwira nabi bimwe bita kumyuzura. Bakirimo kumbwira nabi Serge aba araje, bwa mbere mu buzima ariwe wafataga iya mbere mu kunnyuzura, aza yarakaye abwira nabi bagenzi be, amfata akaboko arantwara angeza ku modoka mu ijwi ryiza ati: "Urugendo rwiza." Agahinda nari mfite nari maze guterwa na bagenzi be kahise kayoyoka, naha numva nishimye. Umunsi ukurikiye nibereye mu rugo ndimo kuruhuka ngiye kumva numva umuntu arasonnye. Ngiye kureba nsanga ni Serge, ndamubaza nti: "Amakuru bite, ni iki kikuzanye hano?" Serge ati: "Ndashaka ko uyu munsi dukorana étude." Naratunguwe nkimara kumva amagambo Serge avuze, gusa sinabitindaho. Nzana intebe twicara muri jardin ntangira kumusobanurira, gusa nkabona ntabwo arimo kunyumva neza. Nakubura amaso nkasanga arimo kundeba adahumbya. Amasaha yarageze ndamuherekeza arataha. Gusa wabonaga ko adashaka ko dutandukana habe na gato. Buhoro buhoro Serge yaje kwisanga yankunze, ku buryo atari agiterwa isoni no kuba turi kumwe imbere ya bagenzi be. Umunsi umwe ubwo nari nicaye mu ntebe yanjye njyenyine, ava mu ntebe ye araza aransuhuza, ahita yicara mu ntebe yanjye. Aranyitegereza cyane mu maso, mbona yabuze icyo avuga. Nanjye ndamubaza nti: "We bite kunyitegereza utavuga?" Serge araceceka akomeza kunyitegereza mu maso. Nanjye muhamagara mu izina nti: "Serge, kanguka." Serge yikanga nk'uvuye mu ntekerezo nyinshi ati: "Karame, uramvugishije?" Nanjye ndaseka nti: "Byagenze bite ko mbona wahindutse?" Serge amfata ikiganza arambwira ati: "Umbabarire." Nanjye nti: "Wakoze iki?" Serge ati: "Kuri byose bibi nagukoreye, nakwibeshyeho." Nanjye naramwegereye mufata ikiganza ndamubwira nti: "Ntunkunde?" Serge ati: "Uvuze ngo iki?" Nanjye nti: "Ntunkunde." Serge yarasetse gusa ntiyabyitayeho, arambwira ati: "Ejo nzaze unsobanurire biologie." Nanjye nti: "Uzaze nzaba mpari." Ubwo byarangiye duhanye iyo gahunda. Serge yaragiye gusa agenda yibaza ku ijambo Mutesi amubwiye ngo "Ntunkunde?" bikamucanga. Yageze mu rugo akomeza kubyibazaho bimubuza amahoro. Yari amaze kunkunda ku buryo bugaragarira buri wese. Bigeze mu masaha ya nijoro Serge ntiyabashije kwihangana, rwose ntiyabashije kwihanganira ko bucya. Yumvaga ankumbuye cyane, afite na byinshi agomba kumbaza muri iryo joro. Serge yarahagurutse aza mu rugo. Ndi mu rugo ndi kwitegura kuryama, nagiye kumva numva umuntu arasonnye. Zamu aramukingurira ariko yanga ko yinjira kuko bwari bwije cyane. Serge yumvaga nta mahoro afite ataramvugisha ngo ambaze impamvu namubujije kunkunda kandi byararangiye yarankunze. Serge yakomeje gusona agacishamo agasakuza cyane ahamagara izina ryanjye. Papa yaje kumva hanze ibintu byakaze, urusaku ari rwose, arasohoka araza ndetse aza yarakaye cyane. Serge akimubona aramwegera mu kinyabupfura cyinshi, amusaba ko yamureka agahura n'umukobwa we. Papa atangira kuvuga, nanjye ndaza musaba ko yaduha akanya gato. Papa yaranyumvise asubira mu nzu aduha umwanya. Nabajije Serge nti: "Wasaze? Ibi ni ibiki urimo?" Serge nawe ati: "Sinzi nanjye ibirimo kumbaho, ntibisanzwe pe, nshobora kuba nasaze kuko nanjye ntibisanzwe bimbaho." Nanjye nti: "Ntacyo, mbwira igitumye uza kundeba aya masaha." Serge andeba mu maso ari sérieux cyane, mbona yahindutse pe. Arambwira ati: "Ndagukunda, ndagukunda kandi cyane." Nkimara kumva iryo jambo, ibyishimo byuzura umutima wanjye. Gusa ndigarura ndamubwira nti: "Sinakubujije kunkunda?" Serge ati: "N'icyo nacyo kiri mu byatumye nza kukureba. Mbwira impamvu umbuza kugukunda." Nitse umutima mu gahinda kenshi, ndamubwira nti: "Ndwaye indwara idakira, kanseri yo mu maraso. Nahawe amezi 3 yo kubaho, nyuma y'amezi 3 sinzaba nkiriho. Nagukunze kera nkikubona, ngukunda unyanga ntazi n'icyo ngukundira, none nkunze ndimo kugenda." Serge akimara kumva ayo magambo, yarasakuje mu ijwi rinini ryuje agahinda n'ikiniga ati: "No, ntibishoboka." Yahise yiruka ava aho yari afite mukuru we w'umuganga, yiruka ajya iwe. Agezeyo mukuru we amubonye arikanga, aramubaza ati: "Bite sha, ko mbona uzenga amarira mu maso, ufite ikihe kibazo? Icara utuze umbwire." Serge yaramubajije ati: "Naciye muri byinshi, kanseri yo mu maraso irakira?" Mukuru we ati: "Se ibyo urabimbariza iki? Urayirwaye?" Serge ati: "Mbwira yewe." Undi nawe ati: "Kanseri ni indwara atarasoza. Serge ati: "Ceceka nabyumvise." Arahaguruka yacitse intege aragenda. Mukuru we yagerageje kumukurikira, Serge amubwira nabi ati: "Ndeka njyenyine ntiwongere kunkurikira, turumvikana?" Serge yaratashye abura amahoro, agahinda karamwica. Yicuza umwanya wose yataye arimo kumbaza, yibuka ukuntu yari amaze guhinduka, inzoga n'itabi yari abiteye ishoti, agahinda kakamwica kurushaho. Nanjye aho nari ndi nasigaye ntekereza ukuntu ngiye gusiga umusore nakunze, agahinda kakanyica. Ntibwatinze gucya, mu gitondo Serge yaje mu rugo, nza niruka numvaga nshaka kumureba mu maso. Nawe akimara kumbona yarampobeye arankomeza arambwira ati: "Ndagukunda cyane." Serge yakomeje ambwira ati: "Hari akantu nshaka kugusaba." Nanjye nti: "Akahe?" Serge ati: "Naraye ntekereza ubuzima bubi natumye unyuramo, bintera kumva mfite ikintu kinini umutima wanjye unshinja. Ndashaka ko dusohokana nkajya kuguha ibyishimo nakwimye." Numvise ayo magambo Serge ambwiye aranezeza cyane. Ndamubwira nti: "Ni byiza, gusa twabanza tukaka papa uruhushya." Twagiye kureba papa muri salo aho yari yicaye arimo gusoma Bible. Natangiye mvuga n'ibyishimo byinshi ni: "Papa, mwaramutse." Papa ati: "Amakuru mwana wanjye, ko mbona wishimye byagenze bite?" Serge nawe n'ikinyabupfura cyinshi Yegera umusaza aramusuhuza. Umusaza ati: "Karibu mwana wanjye." Twicaye mu ntebe, papa tumusabaga bushya. Papa nawe ati: "Ikintu cyose gishobora gutuma wishima nakikwima nte mwana wanjye?" Papa yaduhaye agahushya n'ibyishimo byinshi kuri twese, turabyina, turabyina cyane dusakuza. Nyirimo kubyina isereri iramfata nikubita hasi. Ibyari ibyishimo byaje guhinduka amarira ubwo nikubitaga hasi. Serge yari anteruye mu marira menshi, anshyira mu modoka banyerekeza kwa muganga. Namaze iminsi 2 muri koma, Serge atamva iruhande. Bagerageje kumwinginga ngo atajye kuruhuka arabyanga. Yifuzaga ko mu gihe gito nari nsigaje ku isi yamba hafi, yampa ibyishimo. Haje wa mukuru we w'umuganga ari nawe wamvuraga, abasaba ko bamuha umwanya akita ku murwayi. Barasohotse, Serge yicara ku muryango w'icyumba cy'aho nari ndwariye. Bidatinze muganga yaje gusohoka, Serge aramwegera aramubaza ati: "Muga, umurwayi ameze ati?" Muganga areba Serge azunguza umutwe, amushyira ku ruhande aramubwira ati: "Serge muvandimwe, biragoye. Mutesi iminsi myinshi asigaje ku isi ni 3. Nagerageje ntako ntagize, ariko ageze ahabi pe." Serge ngo abyumve akubitwa n'inkuba ati: "Kuko ibyishimo nifuzaga guha umukobwa nkunda mbuze aho mbicisha." Akirimo kwibaza ibyo bibazo, papa wa Mutesi aza yiruka ahamagara muganga ati: "Muga, muganga." Muganga ati: "Iki?" Papa Mutesi ati: "Umwana wanjye arakangutse, waza ukareba uko ameze." Basubiye mu cyumba basanga Mutesi. Mutesi nawe yakomeje kubwira inkuru muganga ati: "Naje gukanguka nisanga mu bitaro, numvaga umuntu wa mbere nshaka kubona ari Serge umuhungu nakunze. Nagiye kubona mbona baje biruka, Serge arampobera ati: 'Uragarutse.' Nanjye n'akamwenyu nti: 'Najya se buriya ndahari rwose.' Serge ati: 'Nari mfite ubwoba ko dusize burundu.' Abandi baje kuduha umwanya turaganira." Serge yasohokanye agahinda, yarabibonaga ko ndimo kuvugana imbaraga nke. Serge yibajije ikintu yankorera mu bihe byanjye bya nyuma. Yegereye papa amusaba ko yamuha tugakora ubukwe, nubwo yabwiwe ko mbura iminsi 3 gusa. Serge yabibwiye papa, umusaza aratungurwa ati: "Niko se sha biti, urasaze?" Serge ati: "Binyemerere, ndifuza ko Mutesi wanjye niba ari ugenda agenda yishimye." Umusaza aramubaza ati: "Wabitekerejeho neza?" Serge ati: "Neza cyane." Umusaza ati: "Kora icyo ushaka mwana wanjye." Umusaza yatinze kumwemerera, Serge ariruka ajya imbere yanjye n'ibyishimo mu maso, apfukama imbere y'igitanda nari ndyamyeho ati: "Mutesi mukundwa, will you marry me?" Nanjye ndaseka ni wasaze ariko, undi nawe ati: "Nyemerera urimo gutinda." Nagize ibyishimo bitagira uko bingana, nanjye nti ndabyemeye. Serge yarishimye arampobera pe. Uwo munsi Serge yahise atangira gutegura ubukwe bwagombaga kuba umunsi ukurikiye. Papa aramufasha bahamagara padiri wagombaga kudusezeranya. Byarangiye rero umunsi nyirizina w'ubukwe ugeze. Mutesi akirimo kubwira muganga we inkuru ari nawe mukuru wa Serge, Serge yarinjiye asanga mukuru we yaryohewe n'inkuru, emotion zamufashe yazinze amarira mu maso. Mutesi nawe ati: "Naho ngejeje nyishyura yawurute zanjye." Muganga agerageza kwiyumanganya, yihagarara ahanagura amarira ati: "Ntacyo nagupimira umugabo wawe aciyemo inkuru kabiri." Serge wagaragaraga nkaho byamucanze ati: "Ariko muri mu biki? Ntabwo mubona ko amasaha arimo kudusiga?" Mutesi bamwambitse ikanzu y'ubukwe, Serge nawe yambara neza dore ko yari umusore mwiza ushinguye. Ubukwe bwaratangiye. Uwabonaga Mutesi yishimye ndetse cyane, aseka, ubona ibintu byamurenze. Igihe cyo kwambikana impeta cyarageze. Serge ahagarara iruhande rw'aho Mutesi yari aryamye, afata ikiganza cye, avuga mu ijwi ryiza riri romantique ati: "Nzahora nkukunda ibihe byose, nzahora nkukunda ibihe byose, mukunzi wanjye." Yabivuze arimo kumwambika impeta. Mutesi nawe wabonaga byamurenze, ibyishimo ari byinshi, afata ikiganza cya Serge ati: "Serge mugabo wanjye, uzakomeze ube intwari." Kandi atarasoza kuvuga, yacitse intege, arekura ikiganza cy'umugabo we Serge. Muganga wari hafi aho aza yihuta, aramwegera ashaka kumva ko agihumeka. Muganga yarahindukiye, areba Serge, azunguza umutwe. Serge mu gahinda n'amarira ati: "Bigenze bite, muga?" Muganga ati: "Mutesi aritahiye." Serge yumvise ibyo muganga avuze, acika intege, akubita amavi hasi imbere y'umugore we, amufata ikiganza, atangira avuga mu marira menshi no mu ijwi ryuje ikiniga ati: "Mugore wanjye, nizere ko wambabariye ku bibi byose nagukoreye. Nakubabaje kenshi, gusa umbabarire, Imana iguhe iruhuko ridashira. Nizere ko tuzongera tugahura." Atangira kuririmba akaririmbo Mutesi yakundaga. Abantu bari aho nabo bafatwa n'ikiniga, bamufasha kurira. Ibyo byararangiye. Serge yaje kubaho mu buzima bwa wenyine, arwara indwara y'agahinda, depression. Yahoraga areba videwo ya Mutesi imwe yari yafashwe na mukuru we. Nyuma y'imyaka 2, Serge yaje gusubira mu buzima busanzwe kuko mukuru we yamushakiye ubuvuzi, arakira indwara y'agahinda gakabije. Nyuma yaho yaje kubona umukobwa, bashinga urugo, ubu ni umubyeyi w'abana babiri. Yaje kwandika igitabo cy'urukundo rwe na Mutesi cyafashije benshi, ndetse asoza ashimira Mutesi ko yamufashije kumenya uwo ari we, akava mu nzira mbi zo kunywa ibiyobyabwenge. Bakunzi bacu rero, iyi ni inkuru twifuje kubasangiza. Uyu ni umusozo w'inkuru y'urukundo yacu, inkuru y'urukundo rw'ukuri. Kandi tunakomeza kubararikira gukora subscribe kugira ngo izindi nkuru zitazabacika. Murakoze cyane, nk'uko bisanzwe mwari kumwe na Amizero Blandine.